Ese hamagara ambulance, man. Kuko ibi ntabwo ari ibi. Mu izina rya Yesu, ibi ni iki? Kandi yari muzima n'ubundi, man. Hano hari, ese ya hano hari urugorora, man, mufate, man. Umuntu yasaze, ninyeje gukiza none muri kunangira. Ndetse ngorora muzu. Unshinga nazagu. Atamaye nka data. Sinjya guhamagaye, wasanga ari ya ndaya nyagiyemo n'umutima wamfashije. Dore amazi mu muhumuriye ese ntazira abagore, man, ntazira abagore. Nyakutanye ntabwo ari muzima. Ntazira abagore koko, byarangiye rwose. Umena mu gutwi. Oh, adapfa, man, adapfa, man. Ntuke wakihanganye namake fate Agashami gato kihwa. Igiti kiri hejuru yanjye cy'agasami gato kihwa. Kihe ni ikindi? Igiti ushaka. Kuzi ugaruza ibyibwe, utanga ubutunzi, uvura inyatsi, ugira ibiki, ingo zatandukanye zagiye ku bana zose zigatandukana, urabikora, ndakuzi mutabazi rwose Rwamagana. Ni umugore aciriwe akana. Guciraho. Guciraho, yaciriyeho, tureka byikorere muga arimo arahaguruka. Ubwo se mwebwe muri abatari gusama? Tumujyane. Haguruka mwebwe. Gake, genda gake. Ntareko se. Tumujyane. Koko Yesu. Arakurikira. Ari ngwe kuko ndagasize. Nari mvuye, man. Iyi nkuru, man, iyi nkuru ni Namwe mwaga mu izina rya Yesu, ibi ni ikira ese ya Ntabwo nanjye ndavunitse, man. Nanjye ndavunitse, man. Maze iminsi iri yarasaze. Ukuntu ari umusore mwiza, uryibuka ukuntu yasaga? None mumfasha. Ukuntu yambaraga. Hariya bamwoze, bamwoze, muhamagare muganga, ariko muganga baramushyira muganga ndamujya amaraso. Zana amazi, mwana, zana amazi. Wamfashije. Zana amazi mu muhumuriye. Usike mu mutwe. Oya, bazi mwicaze neza. Mwicaze, musike mu Gake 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 gake. Musike mu Gake mutwe. gake kugira ngo nibi cyane. Banzo banzo uryo taka ryawe nawe. Bamukumisha mitaka mu mutwe nawe. Nawe jya. Mutangiza ubwo nkweto. Muhema arapfa, nawe urazana ikintu. Ngamaze iminsi ibiri, man, hano nyuma y'ikiganiro babonye. Kweri muzima. Ariko mose cyagiye twasohoye. Maze kuyisobanura hagati wa muvana ye baba. Ese ntazira abagore, man, ntazira abagore. Nyakutanye ntabwo ari muzi. Ntazira abagore koko, byarangiye rwose. Umena mu gutwi. Oh, adapfa, man, adapfa, man, umuntu. Fasha duterure. Umuntu, man, afite agaciro mu gihugu. Wake fasha telefone yanjye turiterura nura mugabo. Uyu mugabo nta mutwe. Hangana mama, kwihangana. Terura tujyane arakumbi na moto. Bituma bwa moto, man. Sinajye tugende duhagaze bapfuye kujya kwa muganga. Uru nyine se bamugezaho n'amaguru. Mutabazi Imana ajya avura ibisazi ikatwereka ibyakozwe n'abandi mukwihangana. Hangana mama kwe. Ah, twi. Arimo guturufuza Imana do. Ntakiri Imana irahari, tumujyane kuri yakana. Muganga se we yamusanze hano? Kwa muganga. Wahamagaye muganga akamusanga hano? Eh? Muganga. Araza cyatuma no kuri telefone aravuga. Kuri telefone, man, si ubona muntu yarimo aradupfana. Noneho reka tumujyane muri kano gatuza. Hano hari n'amazi. Reka turyamike ugarutse mugabo muryango. Ayo mazi aranywebwa ra? Eh. Ushaka kunywa amazi? Eh. Nawe umufashe mama ke aba we mama ke narabivuze umuturanyi wawe mama ke wakihanganye mama ke nkutabaje ariko ndi umwana mubi, mama ke nkutabaje ndi umwana mubi, uratinya Imana avugisha ukuri, yego mama ke, yego ndi umwana kuko naguhamagaye. Buretse gato. Cyohereza injyana. Amatipe yaza sha. Batitaba se, reka isamba nk'imyumbati. Alo mugana, nanjye kuguhamagara. Ibyo wansabye byose nabibonye. Eh? Amafoto n'amazina byose nabikoze, nabikohereje n'aya mafaranga 85,500. Ngo iki? Aka kana barakaroze. Yarazwe n'inshuti yako kagore gafite ubuntu bw'ubudirede sha. Ngo iki? Ngo yarazwe n'inshuti y'aka kagore gafite ubudirede. Wambwira ko nkumva. Ngo yarazwe n'inshuti y'uno mugore ufite amadirede. Yego, gatwite sha, gatwite ni kukabona sha. Aratwite nyine, n'umugore we nyine yamuteye inda muga nkuko. Nayibonye sha, mukana we, nayibonye. None se mugabo, uradufasha ko ibyo dusabye twabikoze, hanyuma ibisigaye tukazabigukorera washoje igikorwa? Ah, rero akana we. Ntabwo ndi kumva. Eh? Rero akana we. Ni umunyamakuru muvugana nk'uko nimwe ndabibafashamo. Ndabizi sha akana we, ndabizi, gusa gutesha umutwe sha, ndakuzi sha akana we. Yego, rero akana we. Yego. Ikiri hejuru yawe. Fate. Kiri hejuru yawe uca agashami gato wakihwa. Igiti kiri hejuru yanjye cy'agasami gato kiho. Kihe? Ni iki ngiki? Igiti sha akana we. Ndimo ndakibona, igiti kiho. Iki ngiki kivura uburemba sha akana we. Kivura? Uburemba. Uburemba akana basi. Baramuroze kandi arorwa n'umugore w'inshuti y'uyu nguyu. Yego sha, nayibonye akana, ariko uwamuroze yakizamuha ibihano sha akana we. Muzamujyana wamuroze? Uzamwica sha, kuzamusaza sha, kuzamukora iki wakana we. Oya, ntabwo umuntu wese yagira nabi ngo yiturwe nabi, ariko nawe noneho bazamujyana umuga. Ariko sha, uzi ko umuhari wakana we ntabwo ujya mu bantu bagirira abandi ba nabi sha wakana. Ah, ndakuzi, ugaruza ibyibwe, utanga ubutunzi, uvura inyatsi, ugira ibiki, ingo zatandukanye zaziye ku bana zose zigatandukana, urabikora, ndakuzi Nabi sha wakana we. Ngo ngere ngo mfate ngo igiti akurahiye. Dore ni iki ngiki. Muga. Ngubu. Ko hariyo amahwa? Hano wowe. Nakizanye. Muga. Kirajomba nagira witonze. Muga, ko mfashe ishami ryacyo, nta kibazo? Mfate ishami. Gatoya wakana we. Ndagaha gato. Gukandagiraho. Aka ngaka? Agaho kamwe. Si wabikoze neza. Itonde ariko. Ko kubwere ko. Yego. Ubundi bisa. Nabikoze, maze wasize aho ngaho. Papa, nta gahinda mfite utakitayeho. Asa umukurikira gutyo fanga nanjye se uransubi. Yego muga. Ni umugore aciriwe wakana we. Uciraho. Guciraho, yaciriyeho. Aciriwe wakana we. Kiro kabiri yabikoze. Ufite umubano kandi ashaka. Njyewe se njombeho, nazombyeho. Mbe cyane. Utamwica, utamwica. Utamwica ariko. Nazombyeho. Kugeza gato yashaka itazazamuka wakana we. Ntegereze gato, agiye kuzanzamuka. None se arakura ikihe kimuga aretakira? Dore umutima utangiye kugira. Kagiye gupfa se kandi kagiye gupfa. Eh. Urabona kagiye gupfa isi. Nimute mucira kuri uru rugo wandetse. Se wandetse? Ah, urebe wake wandetse nyine asunika nyine se wandetse kamwe urebe. Siko ko muganga. Ngo mujya mucira kuri uyu mugore, kuri umugore ufite utudirede. None se muga nagakira bya nyabyo cyangwa no kugira ngo agere mu rugo ibintu urabyikorera? Arahagurutse. Ibindi karabyikorera. Arahagurutse. Mufasha ahubwo mwicaze. Arahagurutse. Reka muganga ajye kubyikorera. Nyamara arahaguruka, reka turebe. Mureke uyu turamamuke. Mugenzi gashya. Turebe, tureke abyikorere. Muga arimo arahaguruka. Ubwo se mwebwe muri abatari gusama. Tumujyane. Haguruka Genda mwebwe. gake, genda gake. Ariko se. Tumujyane. Yesu. Arakurikiraho iki? Arimo aribarangura muga. Kadashaka kumuruhura. Arimo aribarangura muga. Muganga afite imbaraga, reka tureke muke babaretse. Muke Muga arimo arigaragura, ntabwo arabyuka, arimo arigaragura. Ubundi si kutumbwira ngo nindeke ku mugabo wanjye waneye inda kwe. Ngo ni uri bukubwa make baretse. Ni uri kubikora, sigaho. Muganga arimo arabikora ariko waretse mubwira ase wundi waretse ndagusiga hano Koga nigende. nyuma kese sigaho. Arakigaragura muga, komeza utubwire. Baragwamo hariya we. Arahita arahagurutse. Ngo nguki? Kumukubita cya giti. Ngo cya giti natse mwigire. Ngo kimukubita Cya igiti. giti natse mwetayo. Cya giti murekuze. Muganga niba akora ibyo wamurekuze ngo tumucyure iwacu. Nongere, nongeye. Mukubite, mukubite. Mukubite. Kama ngo ni mukubite. Mukubite, mukubite. Yego. Mukubite inka. Yego. Mushorere nk'ushoreye inka. Yego, yego. Mucyure wabo kwa mugore, kwa mugore. Muka wazana. Ngo ni mucyure wangu, mucyure. Kuko nkubita Ngo mucyure umugabo wawe nyine, umugabo vugana nawe. Kama ngo vugana nawe. Ivugishije Oui, umuganga. mubyeyi. Vugana na muganga. Wakana we. Oui. Uwo mukobwa, uwo mugabo wari wawusha. Mujyane mu rugo, arahita akira se? Ngo nguki? Ngo mujyane, umva ibindi birakurikiranye. Ibindi Ngo mujyane, abyikorera. unose urabona atarimo arebuka. Yego. Ko ndagenda yunama. None se? Mujyana gake utamwirukansa, ariko udahwerera mu nzira. Ari kugenda yunamye, nicyo kibazo. Arakira isi ya Mubwire. Isi ya Ibyanjye nabyirangirije. Ndarakira. None se ibyo yakoze urahita ubona atatomboka? Woze ahantu yamanitse wowe. Uzanira ikubise ukuntu hangana hameze. Umva mama ke. Arakira koko. Mujyane, njyane. None Nabyirangirije. se? None se muga? Mugabo, ndetse ko nkibariza ibibazo byanjye ubundi. Nyine bujyana umugabo wawe, murekuze turebe. Murekure, murekure, murekure yijyane. Muga. Mwegere. None se? Zana ngufashe bamwumva ariko. Umugabo wanjye ninde wamuroze? Babivuze numva. Umushuti wawe. Umushuti wanjye. Ngo wa mugore. Hari umugore nigeze kubasangana. Ngo ni uwo nguwo nyine yavuze nyine. Nyagasani we. Kamerama, turashoje ibyacu. Reka Turabishoje. ibindi muganga bikora. Yesu we, koko se? Reka dusoreze hano, ni ka kazi gakomeye kandi katoroshye. Imana ibarinde.